Nyuma y'uko bikunze kugaragara ko ibigo by'ubwishingizi hafi ya byose bibarizwa mu mujyi wa Kigali, ikigo cy'ubwishingizi cya Prime Insurance cyo cyaje kubona ko ibirebana n'ubwishingizi bikwiye kumenywa n'abanyarwanda bose, maze gishyiraho gahunda yo kwegera abaturage hirya no hino mu ntara zitandukanye mu rwego rwo kubasobanurira ibyiza by'ubwishingizi. Mu ntero yabo igira iti "Secure Tomorrow Today", bishatse gusobanura ko ari ngombwa ko umuntu afata ubwishingizi hakiri kare kuko atabazi uko ejo hazaba hameze. Iyi gahunda kuri ubigeze mu ntara y'Amajyaruguru mu turere twa Gakenke na Musanze. Nyuma yo gusobanukirwa ibyo byiza by'ubwishingizi butangwa na Prime Insurance, bamwe mu bafatanyabikorwa n'abakiriya b'iki kigo baratanga ubuhamya ku kamaro k'ubwishingizi, ndetse bagakangura n'abandi batarinjira mu bwishingizi kubufata cyane cyane ubutangwa na Prime Insurance. Ubutumwa naha ba rwiyemezamirimo bagenzi banjye ni uko bagomba kwitabira gukorana n'ibigo by'ubwishingizi, kuko ni ukuri kwakigo gukorana n'ibigo by'ubwishingizi no guteganya ejo hawe hazaza. Ni ikigo kigoboka kandi kikugoboka mu gihe utaruzi, mu gihe utateganyaga. Rero iyo utabikoze ngo bitegure ushobora kwicuza, ariko iyo wabikoze rwose uba nyine uri mu bwishingizi, washinganishije ibintu byawe, urashinganishije abantu bawe, ku buryo icyo gihe iyo ugize impanuka runaka igutunguye nta bibazo ntugira imvune nk'utarimo. Gushinganisha umutungo wawe ni ingenzi kuko ngo byakurinda ingorane zituruka ku guta wushinganisha. Prime Insurance ikaba igira inama gukora imishinga yabo nyamara ntibayishyire mu bwishingizi. Uyu munsi abantu barimo baratera imbere, uyu munsi abantu barimo bashira amafaranga muri investments zitandukanye, ariko tukavuga ko hari risk baba bagiyemo. Nk'ubu ejo iyo umuntu aguze inzu cyangwa umuntu afashe inguzanyo muri banki, haba hari bishobora kuzaza ejo atazi kandi akeneye ko ateganyiriza uyu munsi. So mu bintu twaganiriye n'abakiriya bacu uyu munsi, twababwiraga ngo hari produits zitandukanye abantu bajyamo, hari produits z'ubuzima, hari produits za assurance isanzwe, mu buryo abantu kandi izi ni produits ziciriritse nk'insurance y'inzu, ubwishingizi bw'amamodoka. Kandi ariho twabwiraga n'abakiriya bacu mu by'ukuri ko ari akarusho Prime yazanye, kuko nango tuzana ibiciro tukabwira ko buri mukiriya yishyura igiciro gisa, ahubwo tureba risk y'umukiriya. Ariho twavugaga tubahanga urugero tuganira n'abakiriya bacu, turababwira ngo urebye nka ubwishingizi bw'imodoka, mu by'ukuri bitewe n'inyigo twakoze twasanze ko mu by'ukuri ubwishingizi twaha imodoka itwawe n'umugore bitewe na risk tumaze kwanaliza, bitewe n'uko tuzi ko akenshi abagore batwara bitunze, igiciro cyaba gitandukanye n'igiciro umugabo yakishura. Mu gihe benshi bamenyereye ubwishingizi bw'ibinyabiziga n'ubw'ibicuruzwa bisanzwe, Prime yo isanga n'abahinzi cyane ko ari bo bagize umubare munini w'abanyarwanda bagomba gushyirwaho ubwishingizi bwajya bagoboka mu gihe ikirere kitabagendekeye neza, bityo bakavuga ko ubwo bwishingizi bw'ibikorwa by'ubuhinzi n'ubworozi bagiye kubushyiraho vuba. Mu by'ukuri abantu benshi muri iki gihugu bari mu mwuga w'ubuhinzi cyangwa ndetse n'ubworozi bamwe na bamwe, so turimo turageza kwiga turebe twabaha ubwishingizi ku kiye giciro bukuvura iye risk. Nkaba mfite icyizere rero mu gihe kito cyane tuzazana produit ku isoko yafasha abantu bari mu mwuga w'ubuhinzi kugira ngo za mbugamizi cyangwa za nzitizi bajye bahura nazo zo kuvuga ko ikirere cyahindutse, ko imyaka iteze neza, twarebe uburyo nabo twabafasha kugira ngo tubabe hafi. So cyo twabizeza ni uko mu gihe gito cyane tuzaba tuzana produit ku isoko yafasha abanyarwanda bari mu mwuga w'ubuhinzi. Kugera ubu Prime Insurance itanga ubwishingizi bw'inkongi z'umuriro, ubw'ibinyabiziga, ubw'amashuri y'abana ndetse n'ubwo bita dutabarane bugoboka abantu mu gushyingura igihe bagize ibyago. Emmanuel Sibomana, TV10.